ni mu mudugudu wabamugariye ku rugamba mu murenge wa Masaka aho bita Rusheshe. Abagore b'abasirikare basuye bagenzi babo bafite abagabo babo baguye ku rugamba, ndetse n'abakiriho bamugariye ku rugamba mu rwego rwo kubereka ko bifatanyije nabo. Mu gihe bishimye babyina, hari abandi bo baba batabasha kubyina ariko ukabona ko bari kumwe muri morale. Usibye aba, hari n'abandi bo batabasha no kugera aho abandi bari. Urugero n'uyu mugabo wamugariye muri Congo. Kuva icyo gihe ahora mu buriri kuko yabaye paralize. Uyu mugabo wamugaye atarabyara cyangwa ngo ashake umugore, avuga ko ubu ngubu umuga afite budashobora kumwemerera kuba yabyara cyangwa ashake umugore. Yisekera avuga ko nubwo byamubayeho n'uwari wese nawe byamubaho, ariko hari igihe ngo bimutera agahinda. Of course bijya kubabaza, ariko n'ese umuntu byose ku isi ko yakira ibyo abonye bimushobotse waba barasa ukabigira ute? Uyu mugabo wishakira ibisubizo kugira ngo yikemurire ibibazo, hari nk'igihe abashaka kureba televiziyo ariko agasanga nticomese. Icyo gihe akoresha akamiriwari gato afite akareba nimba koko icomese cyangwa ifite ikindi kibazo, yaba idacomese agahamagara umufasha. Iyo nta umwegereye rero wamufasha kugira ngo abashe kureba televiziyo, ahitamo kwiyumvira radio. Urebye ku maso ye ubona atihebye, kandi inshuro nyinshi abashima ko yagiye afashwa cyane na leta ngo ku buryo nubwo abayeho ari kuberayo. Mu kigano gikufi twagiranye kuko yari afite umwanya muto bitewe n'umuntu waruje kumwogosha, avuga ko iyo yumvise ko hari abantu basuye abamugariye ku rugamba mu mudugudu wabo bimushimisha, kabone nubwo atabasha kugera aho bababari. Mba mbona ari ibisanzwe nyine biba byanshimishije iyo numva twateranye tugasurwa n'abayobozi. Nubwo ngiye mba ntabonye kuko sinjya nkunda kwicara umwanya munini, gusa mbona ari ibisanzwe. Nubwo uyu avuga ko hari ibimubabaza, hari abandi nka we bafite ubumuga bafite ingo ariko bahora barwana bitewe n'ibibazo byo kumugara. Bamwe bavuga ko ngo ubwo bamugaye bashobora kubatwara abagore, ibyo bigatuma batemera abagore wabo kuva mu rugo ngo bajye mu kazi. Ngo iki kibazo rero kugira ngo gikemuke ngo ni ukubaganiriza ndetse no kubereka ko bashoboye kandi n'abari abantu nk'abandi. Ibyo bikaba bikorwa n'abagore b'abasirikare bibumbiye mu ishyirahamwe ryitwa Cyuzuzo. Burya n'igihe umuntu yitwara ukuntu kubera ko wenda atabonye n'umwegera ngo amuganirize, urabona n'abantu bisanga bari hamwe bonyine muri bya bibazo. Ariko nk'uko urabona ko twaje kubasura na morale nyinshi tubyina, hari ikindi kintu byabongera, bavuga ati burya ntabwo abantu batwibagiwe, burya ntabwo turi twenyine. Iyi nkunga twabahaye ni ntoya, ariko inkunga ikomeye tugomba gutanga ni ukubasura, ni ukubaba hafi. Morale burya irafasha, morale ikuvana muri depression, morale ikuvana mu kwiheba. Aba bagabo wumva baba kubera ibibazo byo mu mutwe, kubera ingorane bahuye nazo, bashobora kubita abagore babo, muri uje ukamwegera ukamuganiriza. Ndi optimiste cyane, nemera ko ibintu byose bishoboka kandi byiza, surtout ibyiza byose birashoboka. Uyu mugabo iyo muganira uba ubona afite amatsiko y'aho igihugu kigeze, kuko wumva kubaza ibibazo byinshi by'uko Kigali imeze, wamwereka uko imeze, ndetse akaba nifuza kuba yayisura.